tumaze à peu près nk'icyumweru tutangiye gukora kuri ballon kuko twatangiye juste la mardi de la semaine passée et dukinye match ebyiri dukinye na Mukura dukinye na Interforce et no mukino mikino myiza twakinye ubushize twagize ama déchets techniques menshi nabivuzeho ako no munsi urabona ko ariyo qualité dans les passes dans le jeu muri conservation et no gushobora gutsinda urabona kubigize marqué ko ari équipe ya deuxième division ni équipe de jeunes ni équipe nziza ariko nibaza ko no munsi twakoze imyitozo myiza kandi turacyafite imistatu yo komeza kwitegura match kuri kiyaho kugira ngo dukomeze kuba muri za objectives zacu. Hari abakinnyi tutabonye mu bo wakoresheje Kalisa Rashid Mugeni n'ubundi Fazara yarangiye batagaragara baracyarwaye baracyafite utubazo tw'uburwayi ariko bari baragenda bagaruka buhoro buhoro kandi nibaza ko niba batarabonetse kuri match utaha bazaboneka ku yindi match ikurikiye. Reka yewe nkomeze mbishyire mu maboko y'Uwiteka kugira ngo akomeze abane natwe twe dukore Uwiteka duhe umugisha basi ibindi abandi reka buriya nari kukubwira ibyanditswe hano ariko ntabwo ari wo mwanya wabyo ingororano ni hari ingororano y'igikombe ariko hari n'indi ingororano nyuma y'igikombe nshuti yanjye ariko igikombe ni ibintu uno munsi urabona ejo Messi afite ballon d'or zirindwi umunsi yapfuye uzambaze ko uzanyereka riba muhamba na za trophées zose. Ntabwo mwigeze mwongeramo abakinnyi havuzwe ba Moro ba Jibrin se mwabivuganye n'ubuyobozi barabakinnyi wa rekomanze byararangiye urakoresha ba cyane ku isoko rigifunguye bimeze biti byo kongeramo abakinnyi harabugiwe na rekomanze harabona n'abandi abo bifuza ibyo reka tubirekere ubuyobozi sibyo nabyo bigendana n'intuza n'ubushobozi bigendana na ubushobozi mbese uburyo buri financier abo rekomanze n'abanyarwanda uzabamenya nibaza Marine buya nta nubwo iri inyuma ni ekipe nziza ni ekipe ubona ko ifite abakinnyi beza cyane cyane ko yiyegeje no kwira forsa yabonye ranfor ituruka muri APR y'abakinnyi barenze batatu cyangwa bane urumva ko ni ikipe imaze kwirenforsa ni ikipe nziza ni ikipe ifite ubuyobozi bwiza ni n'abatoza beza urumva ishobora kubibona muri pozisiyo y'inyuma ariko ntabwo bivuze ko ari ikipe yoroshye ni ikipe itoroshye gukina nayo ni ikipe itoroshye ku mbese gukina nayo ugomba kwitegura neza rero twiteguye neza nk'uko n'izindi tuzitegura mu bisanzwe ariko tugomba gushyiramo imbaraga amagiye ko tuharimo abakinnyi tubura tugomba gukoresha abo dufite kandi tukabyitwaramo neza. Umutoza mu gihe amakipe mwegeranye agiye guhura hagati yayo wavuga ngo afite match izo twita zikomeye kubera ari imbere ku rutonde rwa shampiyona mwebwe usibye Police kuri Journée ya gatatu ubundi kugeza kuri Journée ya karindwi n'ama ekipe y'inyuma ibi ni avantage kuri mwebwe kwa n'abavuga bati AS Kigali niyo yorohewe yakagombye guhita idemara ikazabirusha n'izindi niko mubibona namwe ni avantage. Ibyo ntabwo shampiyona ntabwo ikinwa muri ubwo buryo shampiyona ikira match yose iri muri shampiyona ni match bikomeye ni inoze ekipe ibikomeye ndabarugero rutoya ubushize APR yakinnye yatwaye shampiyona siko bimeze mu ekipe ziri hejuru ya ku intuza yo hejuru yatsinze iziya yatsinze rero gusangira sibyo ariko byayibuje gutwara igikombe byayibuje gutwara igikombe noneho ndaguha urundi rugero noneho tagira ngo nashafatiye hejuru reka mfatire no hasi ekipe yatsinze Etoile de l'Est ziri hejuru ni zingahe ishobora kuba ari Police gusa yagiye hehe iri hehe byayibuje gusubira mu cyiciro cya kabiri kandi yatsinze ekipe zikomeye rero shampiyona si kwibarwa umwe ndashaka kumugerageze kwigisha abantu mugerageze kubigisha fete nk'uko mu itangazamakuru harimo igice cyo cya education mubigishe rero izine example nguha zishobora gutuma zikwereka ko ibyo kenshi muba muvuga ngo biroroshye birakomeye atari ko bimeze urebye ndaguha n'urundi rugero kugira ngo Kiyovu iburati igikombe byayibuje gutsinda ekipe zikomeye ntiyatsinze ekipe zikomeye
yatsinze AS Kigali muri retour, yatsinze APR muri retour, yatsinze Rayon muri retour, yatsinze sinibaza ko yatsinze na Police arayitsinze. Ariko ntago byabujije ko APR ari twari igikombe. Yakwi izayitsinze nizazindi muvuga ngo ni ntoya. Ntago ariko bimeze. Zira ntoya ni 11 contre 11 witeguye neza ashaka gutsinda uri motivé bigenda na motivation abantu bafite bigenda na gahunda abantu bafite wa wundi ukina nawe ararwana petete no kutamanuka. Icyo giye ntago aba yoroshye abakomeye ahubwo kurusha na wa wundi urwanira n'igikoro.